imvura iguye haza umuyaga mwinshi haza umuyaga mwinshi nyine inzu itiguruka njya indi wa mu mama basize yadusizemo iraguruka anerinda yego anerinda mba nemerewe nyine kurya kubona sigara ni ikibazo cy'uko nzajya ndya ariko bari umuntu abanjye nkasanga ntibariye baranabwiriwe turaryama ni kugwa ngo umwarimu yarinjiraga njye umuntu utaragiraga ikayi ariko nkaba nzi ubwenge nyine agakinga urugi akazana abakobwa agakora sex muri salo ndyamye mu cyumba n'uruhinja ruri kurira. The Choice Live. Yes, tubaha ikaze kuri The Choice Live rongo bisanzwe ni Babu w'u Rwanda nizere yuko mumeze neza nanjye meze neza kabisa ndashima Imana kandi nanabifuza yuko Imana yabaha imigisha mu byo muri gukora byose mu mirimo yose ndetse n'ibibazo byose mufite kagira icyizere ko Imana ivubira imvura babi nabeza ntabwo natangira nababwiye yuko ushaka gutumiza ibintu byose hanze wagana Go Best niyo company yonyine ubu ngubu mu Rwanda iri gushipinga icyo bita makago icyo bita shipping muri rusange byose Go Best niyo company ubu yizewe iri kubikora kandi vuba cyane abamenye ubwenge ubu bari guhamagara 0728 1928 bakavuga n'umukozi wizewe wa Go Best hanyuma akababwira icyo ashaka gukura hanze mu minsi mike cyane bitewe n'ingano yacyo gita kihagera umwe hari kwacu dupakira kontineri buri cyumweru mu gihe abantu usanga bapakira mu mezi atatu twebwe rero niyo mpamvu kwihuta kw'ibintu byawe ari inshingano zacu twitwa Go Best kuri Instagram ariko kandi n'abashaka kwaplayinga green card bashaka kwigira muri Amerika muri 2025 mwagana DD Studio dukorera muri etage yo kwanda magiye mu mugi muri etage ya mbere ariko watureba kuri Instagram twitwa DD Studio 1 umwe hari kwacu ifoto ibikenewe muri green card ni twebwe tuzi size zayo ndetse n'ibikenewe byose requirements zayo ku buryo ujya muri lottery uri safe 100% ni fresh sana rero tugiye gukora ikiganiro n'umukobwa mwiza cyane akurudze ugibona ukuntu abakobwa beza urukumva no muri kamera baba basa neza urabizi kuri mwiza nawe barabikubwira nk'uyu munsi n'abantu bage babikubwiye yewe gusa ndi umwihariko ninde waherukaga kubikubwira mama yabikubwiye ryari uko mbonye kuko ntabwo duhorana ariko akenshi uko mbonye arabimbwira ati wahindutse nyine arabimbwira abo ndavuga abasore abasore bo baba ari benshi ariko akenshi nuko aba ari nta ntego ehe ubwirwa n'iki umusore ufite intego n'udafite intego babu baba bagaragara mbwira nk'urugero urabona nkanjye mfite intego wowe oya oya kungiraho intego ntabwo ari uko wowe udafite intego ubwirwa n'ikinyine umusore ufite intego umusore uri seriye uba umubona gute rero uko nyeka njyewe umuntu aba amubona hari umuntu uza ari direct icyo ashaka hakaba n'undi waiting akabanza nyine akagutwaza buhoro kumva icyo utekereza kumva imigani imigambi yawe cyangwa se muri make akumva intego ye mu buzima bwawe n'icyo ushaka kugeraho yego so rero nguwo uko biri ntabwo bameze nk'aho nduzi uvuga ngo ndashaka iki ngiki ubuse hari nk'umusore ushobora kuza agahita avuga ngo ngenda ashaka ko turyamana direct yego uri mwiza yego ariko nshaka ko twiryamanira nta bintu by'urukundo yego barahari byakubayeho ibyambayeho oya man ni ukuri ubwo se wabigenje ute nyine uramuseka si ubwo nguwo wamusubiza iki none se aba yitwa aba yishingikirije iki ne hari ikintu kiri hanze ahangaha kivuga ngo amafaranga arayoboye so rero kumva ko amafaranga ayoboye iyo umuntu aje akabwira ati agashaka kugufatirana n'ibibazo ufite yego kuko urumva umuntu waje aza kukureba bitewe agufiteho amakuru ameze gutya akeneye iki yabayeho gutya kandi akaza azi koko tagati ikintu ushaka cyane cyihuta akavuga ati se ntakuntu ikintu nagikemura nanjye muri iki kibazo yes akenshi rero iyo nta buryo cyangwa se nta kundi kuntu ubona wabigenze birangira n'undi amarangamutima avuze se nintabikora umwana njye akaburara biragenda bite ese nintabikora nyine ugasanga niho handi aje ahita avugira ko direct niyo direct ijya nkeka ko iba none se ubundi iyo umusore n'umukobwa bari mu gikorwa cy'abantu bakuru singira ngo bose baba bari mu nyungu bivuze ngo ntawe bakwiye kubisaba undi cyane
bo biragoye kuko ntago ariko nkeka ko atari ko bikemeze wo bimeze bite wapi ni ukuvuga nyine ibintu byose byabaye business usanga umuntu ku ruhande rumwe avuga ati kuba mfite iki wenda urugero ntago nshobaye gutereta ariko kuba mgiye mfite amafaranga yanjye byankundira ko nawe n'ikintu koresheje amafaranga yanjye yego ugasanga na wa mwana w'umukobwa cyangwa se ntafite akazi ntafite ukundi kunabayo ari kuvuga se okay kuko nsuko ngo wenda umuntu araza kumfata ameye amafaranga nyine muri kibazo ntago nyine bikivuga ngo ni nkundo cyane kuko ngiye mbamba ni nkundo zaracitse zitakibaho ibyo nibyo rero Bravan yaririmbye ngo ngibyo uko urukundo rutakibaho na mahomvu right siko yaririmbye ngo none akaririmba ngo twemere barure akarura natwe akarura tukamire nubwo aba ari kuvuga ngo twemere abantu bavuga ngo nta rukundo rukibaho cyangwa se bakomeze bagaragaze ko nta rukundo rukibaho niko karura bavuga natwe twemera ko akarura tukamire nyine tubyemere tubikomeze tubivuge nese ubu ntabwo uruka kubona abantu bakundanye umusore n'umuhungu bakundanye cyangwa nta muntu uruka kugukunda uya biranahari cyane nago niho andi bavuga ngo umukobwa umwe agatukisha bose kandi mu byukuri atari ko bimeze ari wa wundi umwe wishize zarya benshi ntaga ku mpande zose ntaga abantu bose wabakamira mu kitozi oya harimo abazima ariko abantu uvuze ngo nagasobanuye iki kubakamira mu kitozi nyine gukamira umuntu mu kitozi ni ukumva ko nyine umushyize kumwe n'abandi nyine wumvishe ko niba agendanye na kanaka ari umusambanyi bivuze ngo nawe ni umusambanyi yego nicyo kintu bivuze yego ah okay sinzi ku myaka yanjye niba mbisobanuye neza wenda harabandi baraza kutubwira yego harabandi babyumva ukundi sinzi wenda niba ngiye ko mbisobanuye yego uko ngiye mbikeka okay ni sawa cyane ngira ngo impamvu twahisemo kuganira waranyandikiye umbwira ibikorwa byawe aho ugeze nari nsanzwe nkuzi ukora ibintu by'imisatsi urukumva n'ibindi bigiye bitandukanye ariko umbwira aho ugeze n'ibindi bigiye bitandukanye ndavuga reka tuze kuganira kubera ko n'ubuzima bwawe ari ubuzima ushobora gusharinga abantu ukabasangiza kandi bikagira icyo bibafasha first of ubu ngubu ugeze ku kimugero cyane no gukora imisatsi mbere yuko tujya ku buzima bwawe kugira ngo umuntu aze kumva umuntu ugeze aho yavuye hehe nago nge nago imisatsi narayiretse hacemo nk'imyaka itanu cyangwa itandatu ngiye nkora inzara niko kazi nyine kanunze kanunganye n'umwana wanjye yego inzara n'ese umuntu akora inzara akabaho inzara umuntu yicira mu rugo nanjye sinzicira se oya ntago ariko ubibona inzara n'umwuga cyangwa se n'umwuga utunze benshi kandi utugaburira cyambere nuko ugiramo unyine wiyubahira muri ako kazi akazi kose wubashye karakugaburira bitewe n'uko wakitwayemo so rero inzara n'umwuga munini ugaburira benshi kandi barabize abagakora nusubwa inzara abantu bajya kwiga gukora inzara yes hari amashuri menshi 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 banabishishikariza abantu kimwe nuko umuntu wakumva ngo yagiye kwiga gukanika cyangwa se yagiye kwiga mu ishuri risanzwe ufata umwaka wose ukiga okay ntacyo nimba usigaye ukora inzara ubungubu nk'inzara ni umwuga ushobora gutuma umuntu nko gucisha inzara sumuni nangahe gucisha inzara mwayene hagati na hagati ubundi ku bagabo ni bitanu ngo ngo iki ku bagabo ni bitanu yakoze ko nange kuzanya gucisha inzara uzaza aho none neze uretse gatoya baca mano baca inzara z'amano n'izino n'izi n'izino ki yes nago baca amano baca inzara durubiye yigendanira ku kongere wamunye none ngo muzakorera amafaranga ko nokumbye kukura nukumumbya none se nyine none se umuntu yicira inzara bigenda bite ntabwo ubikoze kinyamwuga ariko kuko tuba twarabyize urabona nkaye ntabwo none izanjye kumva naziciye yumva uzica wiruka ariko kuko uzica neza zikazamuka straight neza so bivuze ngo umuntu guca inzara ku mugabo ni bitanu hanyuma ku mugore nko kuzikora ni uguhera kura ngiye kugeza neza ku mugore icumi cumi na bitanu makumyabiri kuzamura bitewe n'ibyo yakoresheje ntakuzi kubyo niyo amafaranga kuko sinzi niba warabibonye ejo bundi award diva yatanze yego twese twari twapurayinze yego nyine habamo wadutanze mu gakino kuturusha yego usena so rero nawe bigira amafaranga nibyo nyeka urabona diva nawe akenshi muri saro ye birakorwa imisatsi ariko inzara zimaze kujya ku rwego rushimishije cyane mu Rwanda kuko abantu benshi ubu ni nk'abahe bantu bazwi ushobora kuba ukorera inzara se
bazwi abumvuga nakoreye wakoreye uvuga uti kanaka namukoreye inzara kanaka namukoreye inzara ibintu nyine ngeze ku rwego rwiza Pastor Julien Kabanda pasteur wanje yego uri ni pasteur wanje muri Grace nange ni pastor wanje ugeza gusenga yego imbere ahubwo mba nicaye ku nebe y'imbere nange mba mpari ubwo wasanga tujya tubonana ntacyo ubwo ni Pastor Julien Shakila K wa General Benda reka dabaratandukanye yego baratagoze akuruvu kuna umugabo ari umugabo address ye urukumba address ye umugore ni umugabo yego niyo tuvuze ngo eh reka cece komeza Okay, no miss yashize ibintu bitarahinduka na Pamela naramukoreye. Pamela wa The Ben nawe aramukorera. Yego. Abandi bo nyine naba baba influence bagiye batandukanye. Bagiye batandukanye urumva ko ni ibintu bigeze ku rwego rwiza. Ubikorera hagana heza. Ubu ndi gukorera Kabeza. Kabeza hagana he Kabeza. Kumucyo. Kumucyo ndahabwo. Shashya ihari hejuru. Kumucyo ubugiye ukata umuhanda ugenda zabusanze. Nunduzamukujya Kanombe. Hari. Ah, okay. Nisa ngiye nzaza mushira inzara kabiza. Numva ko. Ubwo singa kwa kundi mwaza n'umuntu ibirenge fresh akaba ameze neza. Massage. Amaye. Ubwo rero sinzongera gutaha. Dore. Tugira na matera. Yego, nzanje kwicishiriza inzara nirarire nayo ubundi ndi nabyo kabiza. Ni sawa cyane. Noneho mbere yuko noneho ndagira ngo ngiye usharinga abantu ubuzima bwawe, sibyo? Kubera yuko akenshi ari abantu babona umuntu hari umupapa bita byumva aho yigeze kuri iri ndirimbo. Yitwa naba namwe. Araririmba ngo mwe mwara we waravutse usanga inyina ibintu byose birahari inzira zaraharuwe naba namwe ariko akavuga ngo hari abandi bantu atanga mu rugira akavuga ati hari nk'umwana wavutse we yaravutse asanga nyina araroga urikumva abaturanye bose bamuhaye urw'amenyo ndetse banavuga ko najya gupfa azabimuraga urikumva tuwo mwana arababaye none nk'uwo mwana mwahuruka bona ibintu rimwe na rimwe akora muri societe ugatangira kumucira urubanza utazi ubuzima yaciyemo utazi ubuzima yabayeho cyangwa se yewukana mubona hari ahantu hazima yageze ariko utazi ngo yaciye mu biki byagenze bite twebwe tukabona umuntu nyine araho ngaho aho hageze tukabyita gutyo ariko nyamara tugiye dusharingana ubuzima ngira ngo byakubaka benshi abana n'abari guca muri ubwo buzima batazi ko bazabuvamo ariko bakumva ko Imana ntahitakura umuntu nimba wumva uri fine wadusangiza si byaba ari fresh njye ntacyo bintu waye kuko ntacyo kuri njye numva ntacyo byaba bitwaye wenda hari benshi bameze nk'uko nameze nyine bazamukiraho bakumva ko Imana itakumana na itamugeze. Yego. Ya nta kibazo umbwira. Tangira umbwira uti ngiye kubitangirira nga ibyiza ariko wabitangira. Wabitangira nk'ahantu wavukiye. Nka famiye wavukiye. Mukavuga okay natangiye ngiye ubundi mvuka muri famiye imeze gutya na gutya. Kwa ndiye dusharinga urugendo rwacu ariko ugasanga ntitwanavutse ahantu hamwe ugasanga ibizagufasha sibyo bizamfasha. Yego. Nje mu rugo ni Nyagatare. Aho bitabarija abantu bazi Nyagatare barija. Yego. Barija ubwo ni muri Gatsibo se oya Nyagatare mu mugi Nyagatare ndani ego iyo mu mafamu mvutse mfite ababyeyi bombi yewe mu rugo banameze neza uko najye kwisanga nsanga mu rugo nyine bameze neza bakora papa yari umudozi wa Rugabire ni sawa biba bigomba kugira ibiceri bamwitaga Cordoni so akora amashuruzi inkweto aza kurangura inaha i Kigali nyine ubona ubuzima muri make ntacyo ari bwiza kugira abakozi mu rugo ubona ibintu arisamo ariko baza gutera imbere barubaka bagira amazu yewe yaba iyo twabagamo iy'abapangaye nyinshi ariko ibintu bitangira kugenda bihinduka sinzi niba ahari inzara wenda nta murengu haba cyangwa ari uko bari bamaze gutera imbere adono ariko ubuzima bwatangiye kugenda buhinduka budahinduka kubera ko badafite amafaranga ahubwo bayafite tangira kurwana nyine biba bibi papa kaza agakubita mama tukaba nyine niba anasha asanga twaryamye ugasanga duse tubyuka turaye duhagaze ntibigikunze nyine ntibigikunze kuryama icyo gihe rimwe na rimwe akenshi tukarara mu baturanyi tukarara hehe tujya turara ahantu henshi tugera igihe noneho tutabyibuka icyo gihe tugenda bwo twavaga mu rugo burundu bwa nyuma na nyuma tuhava papa yaraje nyine aza yasinze asanga mama avuye mu isoko ariko nyine yahashye kumwe wahashye inyanya uvuga ati nahe mu rugo baze kubikoresha
ageze mu rugo aje asanze nyine biri ku meza ahita nyine afata isukari mu cecari yashye arayimena yimenye nyine yavuze se kumene ibintu kandi ubona ari byo nari ntanye abana bagomba gukoresha bajya ku ishuri mu gitondo byari 2014 urumva ukuntu umugore avuga mu rugo n'umuntu washyizemo akantu ahita amukubita urushyi kumukubita urushyi rero urumva nawe yabaye nk'ujya kwitabara baba bararwanye barafatanye tuvuze induru ariko nyine kiri bube kiwakiri bubi byari mu ijoro cyane nka saa tatu saa yine mu cyaro aho baba baryanye babwije cyane nzimya itara ngira ngo nyine mama abone uko aca nko mu gikari akiruka akagenda ndarizimya mukurizimya ngira ngo nyine nze wenda mite ndebe uko ndiboshe mama akabona inzira akanya ko nabonaga yamurushije imbaraga cyane papa nyine yarambuye inkoni agiye kumukubita nyine iramusha iramfata ukaboko ariko nyine umva mama yari yasohotse tarihisha ahantu gutyo hafi aho ngaho mukwihisha ariko papa ariyo ko natabona nyine yamfashe umuhoro amwirukaho mbona ni ibintu bitangaje kubona nyine umuntu uryamana n'undi kuri cyangwa se babyaranye kabiri gatatu kane kubona afashe umuhoro mbona ni ibintu bitangaje ashaka kumutema mama yari ahita avuga rero kugira ngo mbane n'umuntu ushaka kuntema gutya nyine ari kurumva yagiye gufata umwanzuro wo guhaguruka byari yarihanganye pe abagore barihangana yarihanganye cyane mama aravuga ati rero guhera uyu munsi kangurisha imari nari mfite mbatware mu cyaro urumva papa we kavukiye ni Nyagatare ku mama ni Kirehe muri za Kirehe sinzi niba ugiye Kirehe urenze za Ngoma urenze za Ngoma yanda avuga it's okay arabigurisha nyine aradutwara urumva twari abana bane ndo wa kabiri aradutwara mu cyaro kwa nyogokuru urumva nayo nshoje 6 P6 ndagenda ngize tugezeyo dusanga kwa mucecuru hariyo abuzukuru batanu n'abanyina babo nyine buretse nubwo mwageze mu rugo musanga twageze kwa nyogokuru musanga n'umuri n'abavukana na mama nabo n'undi bagarutse mu rugo nabo byaranze ariko ntago ariko bose byari byaranze harimo nabari baraje gusura ariko harimo babiri byanze n'undi bazanye abana tugezeyo nanyi nahageze nyine mbona tubaye nk'ikipe ubwo urumva abana batanu gushyiraho abandi bane icyenda ushyireho ababyeyi babo nawe wumve kandi nawe urabyumva mu cyaro nawe urebe za Kirehe hasi aho bita za cyunuzo turahagera numva urumva nayo nkiri umwana cyane numvaga ko ari ibintu by'umunyenga ariko ntazi ko aribwo life yanjye igiye gukara turahaba icyumweru cya mbere bakiduharaye bana bavuye mu mujyi iki ntaribi ariko ibyumweru bibiri bishize baravuga ati sha nta mikino hano umuntu arya ibyo yahinze ubwo aratubwira ati nyine umuntu arya ibyo yahinze mutazana ubutesi bwanyu bwa Nyagatare bwepfiriye nyine numva bitaho wenda rwose umuntu arya ibyo yahinze gute ntabaho sindanagera mu murima ngo ndebe aho babagara ndanahinga gute mu buhe buryo ubwo rufite imyaka ingahe nari nyiso nari mfite 14 yego turahaba ariko ahita atangira atubwira ati umuntu arya ibyo yahinze nkumva nyine ni imikino y'abakecuru ntabwo ibyo ibintu ari kuvuga nyine bizabaho mama nyine nawe ntiyatubwira ngo ibintu birahindutse mumenye ubwenge cyangwa se mumenye uko mugira mu gitondo ngiye kubona umuntu atubwira ati saa kumi n'imwe n'amasuka umwe fata amasuka undi shorera ihene undi n'amajerekani mbona ibintu birahindutse tangira kutwigisha uko bahinga uko babagara uko batera ibijumba uko batera nyine imirimo yo mu cyaro yego ariko nyine uko ubona situasiyo ihindutse buryo uhinduka na situasiyo ihindutse turahaba tugira igihe turanamenyera kazi nyine urumva byari no muri vakanse uzi ko kiriya gihe baruhukaga igihe kinini bitari bya koroneri itari yagatangiye
turahaba turatangira turi nyine turakora iyo mirimo menya kwahira nagenda rimwe na rimwe nakwahizi nanjori kankata kangati yo nimite tuzagenda imenyera tukavoma nangira kumenya uko bikorera ijerekani nyine nabo byumva imirimo myinshi yo mu cyaro ariko hahandi nyine wa mutindi yanitse ritava zigeze nko mu kwa 11 atubwiye ati burya ariko simba akeneye mu rugo rwanjye mwigendere ntabwo mbashaka nibyo mwahinze bitarera urumva mu kwa 12 byareze biba biri mu kwera abanasoroma ibyo basoroma batangiye gusoroma ati rero ntabwo byakunda se gute mama ati subuku kuko mama kera yigeze kugiraho impanuka avuye mu isoko nyine urubavu motira mugonga urumva ibintu byo guhinga n'umundi na mama ntabwo yarabishoye n'undi twarabigeragezaga tugakora aratubwira ati bujyana nubwo byakunda nubwo byava mu mwikomereze mwigendera mama nazi guhinga natwe n'umubyizi rero umubyizi ntabwo twawuhinga ngo tuwucyure ngo bikunde nayo magana angahe batanga ngo bayaduhe nyine bibi bibazo ariko kakaba muri biriya bya byahariye bagira inzu zabo byiza yego nyine ukodesha ujyamo ukajya ujya gucyatanga umubyizi utanga umubyizi rimwe mu cyumweru yego ubwo urumva utanga mu byumweru bine inzu turayifashe tubijyamo amatera nta kinyine nawe urabyumva ari ugusasa imyenda mwambaye ubwo hari ahantu bitaga ngo gashongora naguhaze ugurumva n'igihe cyo kujya siniya wanu gutangira siniya wanu cyari kigeze twarabaye kurya ari ibibazo nyine bigoye nkajya ku ishuri njya gutangira hakora nk'urugendo hano situri rwanda ex nkajya kwiga nka nyabugogo yego mva aho ngaho kandi nabwo ubwo ni mu misozi ndagenda njya gutangira ariko nkatangira nzi neza ko kwa gatandatu no ku cyumweru ubwo ngiye tayari nzajya nanga imibyizi ibiri hajya ku ishuri dutangira nyine urabona hariya n'undi ukuntu ese ziga bataha bakarya ku ishuri agenda mu gitondo nzinutse ubwo nabyukaga saa cyenda narangiza nyine nkagenda nkagerayo n'ubundi saa moya nakerewe nkakubitwa ariko icyo nticyari ikibazo niyo nza kuba nyine niga mfite amahoro ntacyo byari bitwaye ariko ikintu cya mbere cyari kibabaje nyine wabonaga ko kinambabaje ni ukuvuga ngo umwarimu yarinjiraga njye muntu utaragiraga ikayi ariko nkaba nzi ubwenge nyine abantu twiganye icyo gihe barabizi abenshi barabizi nyine uko byagendaga nibambona barahita babyibuka nkaba nzi ubwenge ariko nta nyine ndi umukene biragorana najya kujya na umwarimu yakinjira ni njye muntu udafite ikayi nkigira mu madirishya najya kujya nyine urabona ari ukuntu mu byo wenda uzi ngo hari n'igihe imana izashinzira amafaranga ukayabona ukishyura mwaba baruye nyine gutya muri kurya nyine ugasanga baraje nyine babigukuye hejuru ariko ubwo numvaga ko ni negatinga gutyo wenda ningira imana nkaba kwishyura nariye ndi burye kuko nabaga nzi neza ko ndi butaye nkaburara nkaburara nkavuga ngo ngize imana nkarya ejo bizagira ikindi gihe nyifite bya bindi hehe nyine nyifite bya bindi munda yego bikamera gutyo ari njye nyine mwana utagira inkweto utagirika nyine bigoye nawe wabonaga bya bindi ahubwo wabonaga biteye isoni naba ntangiye nko kurya ndabyibuka uwo mwarimu yarazaga ati ka kana katajya kishyura kari hehe nitsimbye nk'inyuma mvuga ati kamindi hano wenda arajya kuza nk'uyeho nk'icya kabiri akaba arinjiye akaba aransoye nyine nawe bitekereze kuba mu bandi bose babasoye muri nka babiri cyangwa batatu mwari mwatangiye kurya nyine ni ugusohokurira gusa nta kindi hari umwarimu bitaga severi imana igena mumera umugisha aza kugera igihe nyine hari kwa kundi uba ahantu nari nanutse ntabwo nari mbyibushye gutya nari nanutse cyane mfite nk'ibiro nka veni nyine aza kunkunda arambwira ati mba ndeba nari biryawe
atangira kumbera nyine umwarimu mwiza pe nyigishaga chemistry chemistry nkayumva cyane ko nabonaga nyita hanyumva hatsinda igembwe cy'ambere ntangiye aho ngaho mitambo wa mbere mbayi wa mbere abarimo ati mse kumbe nubwo ari agatindi ikaza ubwenge batangiye nyine banyinjiza mu bintu bya prefect banemerewe nyine kurya kubona sigara ni kibazo cy'uko nzajya ndye ariko bari umuntu abanje nkasanga nibariye baranabwiriwe turaryana bigera igihe nyine uwo mwarimu akajya mfasha anytime kamafaranga yo kwiyogoshesha nayo nayabuze nyine byagoranye kumva nago wari we bahikera icyo gihe bahingiraga 600 kuva mu gitondo kugera nka saa 7 saa 8 600 ntago yewe wambwira ngo mama ngo 200 ngiye kwiyogoshesha no kurya byagoranye hari abandi bana bagomba kurya ngo narihangana nyine bakarinda banyirukanira umusatsi umwe ari munyine agahita ambwira ati okay fata amafaranga agenda yogoshesha ugaruke mu ishuri urumva gembwe cya mbere ndagisoza n'icya kabiri ndiga ariko urumva nyine ndasamarizenze bye bigoranye cyane aho rero byaje kugenda nyine ubuzima bukomeza gukara cyane mbona ko birushijeho no kunkomerera bimwe bitanabaho kwagize igihe nayanze yabubyize nyine bayidukuramo baratubwiye ati reka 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 imibyizi yanyu tubona idashyitse ntabwo bivamo nta nubwo bihinga nta nubwo bishinga munahinga musiribanga n'ibyavamo ntabwo muzi guhinga mwebwe badukuramo ubwo hahantu mama yari yagiye nyine mama yari yabaye nk'umusazi ajya gutereta ahantu mu nzu z'imunguke z'imuhunzi z'imunguke z'abantu bahungutse yego biragorana barazimwima havamo umumama nawe umugira neza aravuga ati rero nanjye barayima ariko nanjye ubuzima aho nendi Tanzania ngo babaga karagwe ntago byari bigoye muze tubane tujyayo ntako se turajyayo none bwabo byizi nta nubwo none nabwo buri bukunde ko buboneka nukwijyamo gusa urumva apfiriye amazi abari ubuntu ni amazi y'amasoko yego ubwo noneho nyine tukanywa amazi tukaryama umunsi umwe nyine mama agenda ajya none fine none aremera ajya guhinga aragenda arahinga agezemo hagati ya mvune nyine yo mu rubavu iragaruka agwa nyine agwa mu murima kubyuka biranga uwo muhingishije aza kumuhamagara ambwira ati ngwino sindagize nyoko guhinga byanze mama koko mbona nyine byanze pe byanze mfata mu muna wanjye turagenda turamuzamura tumugeza hahandi mu rugo ariko ubwo munsi imunguke nyinshi zari busubire bari busubire muri Tanzania n'abandi nyine aho bagiye batuye abari barubatse muri ibyo bihugu byaho babaga wa mama twabanaga munsi yari bunagenda aragenda icyo gihe adusiga nyine aragenda aransezera yagiye mama yagiye gurumva yagiye gushaka yagiye guhinga njya kumuzana ngeze ndamwanerega na mama runaka yagiye arambwira okay nari binyine ariko urumva yansubiza agatare kuko yari yamaze kuvunika kumbe ngubwo mama yarahingiye ngo yaramwemereye ngo yaramwemereye ibiro bibiri by'ubugari kugira ngo amuhingire umva ntiyari yantu hasoje arangije nyine arabimuha arabima urumva yarabimaye turanamuzamura tumugeza mu rugo tugeze mu rugo nageze mu rugo nka saa 7 bona abana bose batangire kurira rimwe bati turashonje kandi koko byarumvikanaga twari tumaze iminsi 3 muri iyo nzu ariko nawe dusanga ubuzima bwaramukubise nawe aranywa amazi abana akabakubita bakaryama two twari na dutoya kuruta n'abacu abacu bo nyine bita baceceka baravumirira ntibavuga none hageze hari ukuntu abana noneho inzara ibarya umunsi wa mbere kwihangana wa kabiri wa gatatu bakakuvugiriza induru bati reka reka ntabwo byakunda amata n'abana bariba ariko yari yanavunitse nta n'ikintu yabikoraho ndeba bwa bugari ndabureba ndavuga ati ubugari nabyaza umusoro bakakuvuza induru ndabufata reka amazi amaze gushya ndiyumvira ndavuga soya amazi nyine soya mu bugari bwa ntabwo wabigira bujya bwonyine mpita mbukoramo igikoma nyine nkoramo igikoma kitagira isuku nawe mvuga igikoma cy'ubugari
turakinywa nyine tukinywa turira ariko nyine turakinywa bigeze ninjoro banga kukinywa noneho basongera ubugari maze kubusonga nyine nawe byumva nyine mfata amazi noneho nayo ndayabizakira mu munyi ndabaha turajya ariko ubwo nabikoze nka saa cyenda bigeze nka saa cyenda imvura itangira kugwa nk'uku nguku imvura iguye haza umuyaga mwinshi nyine inzu itiguruka njya indi wa mu mwese yadusizemo iraguruka numva mama ntashoboye guhaguruka nyine ngo agende dusigara hanze tumaze gusigara hanze imvura iratunyagira kakuntu umwe abantu bagenda bikinga gutya ku mpande z'inzu imvura igira igihe nyine yine irashira nyine biragora n'abana barira se biragenda gute turaguma gutya biragenda gute turara nyine icyo gihe turara nyine harangaye gutya nk'uko ubona hano urumva mama yari amaze kuvunika already natangiye kuba umugabo mu rugo mu gitondo bukeye bwaho ndurira ibati nyine ko ndisubizeho ubwo wari ufite imyaka ingahe 14 n'ubundi 15 ni 15 ndwana naryo ndwana naryo rirananira rinaniye nabwo urumva nari twari tuhamaze umwaka turongera noneho tumara cababu nk'iminsi noneho itandatu yarashize nyine tutarya tutanywa kandi tunarara ahantu hanze gutya imbeho yaradukubise byahatari ngera igihe yombwira mama ati guhera uyu munsi urumva nange kujya siniya tu ndamubwira mama guhera uyu munsi njye ntabwo nzasubira mu ishuri kuko inzara yatangiye kurya noneho ukabona umwana nyine si umubwire ngo iki arimo ararwara akaremba kandi nta ndwara afite ako gasaza kacu gatoya ndamubwira ngiye guhera uyu munsi ntabwo nzasubira mu ishuri nshakira akazi ko mu rugo arahamagara urumva murumva yajyaga aza kenshi na kenshi aza kuranga tukiba Nyagatare yajyaga aza kuranga i Kigali ano masoko henshi mu ntara ayarema sinzi umuntu wamurangiye akazi hariya ngoma ngo ubwo waramubwira arakabona aravuga ati ariko umwana ni moto yamuzamwigisha akumva nayo imaze gukamira ati inzara yangishije ibintu byose kabisa aramerekeza aranjyana ngezayo sinamenya ko ngiye gukora kwa visi meya w'akarere ka ngoma nsanga niho umunyamirenge ndakora ndababaze se muzajya mumemba ngayo ngo barabona nashoboye akazi ngo zajya bamemba 2007 ndababwira naribi ndabona se mwambare mukamfasha ko mama agiye gusubirayo basi mumumera amezi abiri genda bije nzitwara neza nzikinzanye ariko agenda agaburire abasize mu rugo uwo mama arankundira amafaranga arayamuha aragenda ndatangira nyine ndakora ariko nyine ntabwo umudamu nyine ntabwo yari mwiza arafite umugabo mwiza ko nyine we nyine ntabwo nyine yari apana physical appearance ahubwo umutima we ego nuko yakoreshaga yaratangira arantoteza nyine saa cyenda saa kumi ntagashaka kumbona ntuje nyine agashaka kumbona narutseho na gake nyine ahora abona ndi muri muvuma gusongora ngera igihe umugabo umunsi umwe yiriwe mu rugo nyine akana byari muri wikendi hari akabajya gutwana tubiri two nariraga ngakora n'indi mirimo kiga mu wamansera kazanamo kakarambwira meri wamfashije ndamubwira ko ngwino ngufashe kurumva naho nigaga nari umuhanga naratsindaga ndamufasha yumva ndimo ndamusobanurira igiswahili n'icyongereza umugabo aranyumva meri ngwino hano kumbe uzi ubwenge ndambwira yinarize nagarukiye siniya wane
katurebe biroti zawe niba sinzi kizere numvaga mwinge nagiraga nagendanaga biroti zanje zose n'amanota nagize 6 ko nagize D1 n'ubundi mburu ko mburu bwa bushobozi bwo kujya muri internet bitewe nuko ntaga amafaranga yarabuze ahubwo induru zabaga mu rugo yego zatumaga badahuza ngo nge ku ishuri bigera igihe ubwo ndamubwira igo ndabizi mwerekana amabiroti yanjye mwese wa gusubiza ku ishuri wakiga eri yari yose wabyukaga ndambwaye nakiga byari igembwe cyambere nyine abana barasuye ku ishuri igembwe cyambere urumva nge abana basuye ku ishuri nge njye gukora akazi ko mu rugo igembwe cyari kimo hagati arambwaye okay ngagenda gukora akazi ka ngiranga nyumviye n'ubusa igembwe cya kabiri kirarangira vacances ibyumwe birashira cyakabiri gitangiye mbona ari mu gitondo mbona arambyicira arambwira ati oga tujyane kumva agiye kungurira nyine uniform n'amakayi ibintu byose nyine mbona barabinguriye ngasubira ku ishuri ariko urumva njye wenda nabagaho neza ariko nararyaga nkanywa nta kibazo mfite ariko nakibuka ubuzima bw'umuntu wanjye barimo aho nabasize uko nzi babayeho anabasize harangaye aho hantu harangaye twahabaye igihe humva nyine n'ubundi ni hahandi naryaga niba batetse nk'inyama bambwiye ngo ngwino ku meza nyine nkumva ntago ndi fere yo kwicara nabo ngo dusangire ku meza nk'ubwo kanari bikangiye kurira mu gikoni nkagenda ubwo nyine njya ku ishuri mpita ntangira kwiga hano Kibungo a hari mande ya spec ndiga umva natangiye mu gihembwe cya kabiri ngezeyo urumva hari ahantu ni mu banyabwenge cyane ngeze nabwo wahita bongera baransibiza bansubiza mu wa mbere ndahiga urumva njye n'undi nigaga ni nka repetition nakoraga nigaga ibyo nigaga nasubiragamo ibyo nize nyine sine awana ndiga nabwo ndongera ndatsinda mu wa mbere benshi cya benshi nyine barabizi mita yego koko umugore yari umwana mubi koko abandi uwo nguwo nyine ugukoresha abandi bana nyine hari ukuntu abana bajya ku ishuri bambaye udukweto twiza udukanzu nyine utujipo nyine turinganiye ko bambaraga ijipo na karuvate byiva kugira ngo ngiye niba yajyaga agaragaze ko ndi unyakariro angurira ikiguti uzakuriramo nyine sicyo cyiza se ndo kigera ku birenge uzakuriramo sicyo cyiza kigera ku birenge ndavuga okay fine niba njye numvaga ikigutiya n'ubundi ntacyo kintwaye icy'ingenzi cyane cya mbere ari nyine ari ukuba nsubiye ku ishuri ndagenda njya ku ishuri najyayo bakanseka ariko nkumva njye ntacyo bintwaye tu ndiga nabwo bwa mbere ndatsinda ariko buriya iyo uri mu bibazo umuntu ntago ajya buru umujyanama ukuntu wa hato na hato hari umuhungu wigaga muri Inatec yiga muri kaminuza akajya nyumva semeri kuhora utajya wishima mu buzima bimeze bite yari genda mwatura ndamubwira atangira kujya mfasha nkabona amaye 10,000 ngo nohereze mukecuru nkabyohereza nyine bakabaho neza umunsi umwe ubwo narasoje umwaka mu wa kabiri mu wa mbere wansubije mu wa mbere ndasoza turi muri vakanse rero turi muri vakanse mama ahamagara uwo mudamu uwo mudamu aramubaga amubwira ati mameri tuvugane aramumu ati mwana wanjye ndanze ndapfenguye ku gasozi ati se gute kuko urumva byari byaragabanutse uwo mutipe yaramfashaga akaba amafaranga nkamwoherereza nyine yaramwoherezaga amafaranga mama 5, 2, 3 niba bayingiraga 3, 5 barabicungaga neza bikamara iminsi ati papa wawe yashatse undi mukobwa kandi bari kumwe mu rugo bamaze ubungubu nkubwira babyaye umva none nayimaze gukura mu ndi muri 17 numva bira nyine binkoza ahantu numva nyine ninjye mukuru afite ninjye ari kureba yabimbwiranye agahinda handi umubyeyi waguhamagara ameze nk'umuntu wahogoye akibaza
twimukiye aho hantu nta n'inzu dufite barakoze barazamutse bageje hejuru ho ku rwego ubona rushimishije umushobora ko yatunga abakozi bane batanu mu rugo arusohotsemo ari kurara mu nzirangaye akumva ngo hajemo umudamu mana yanjye mutoye noneho yanabyaye ntangira gupa urumva noneho ajya ngo kureka ishuri bari barabindoze bita numva ko uwo mugabo uwo munegere wo mupapa deja bwa mbere ndabimuganiriza ndabwira rero ngiye nshaka gutaha ariko ntasubiye kirehe nkajya Nyagatare nkajya kureba uwo mugore data yashatse nkamwibutsa ko atari mu mitungo itariye umugabo arambwira ati wenda kurihiriye none aho kugira ngo nandwa nari ndamubwiye ngira ngo ndivemo nari mbwiye ngira ngo njyewe ngende ndebe uko bimeze ngaruke atoya atari ko bujya narakurihiriye ugomba no gutuza tukareba n'umusaro wawe wo muri vakanse nyine ukadukoreraho imirimo cyangwa ibinginga nk'ikwezi kose barabyanga ntangira mpanga ko bacika ndabipanga mu gitondo ari nka mu gitondo ndazinduka saa cyenda nk'izo nsanzwe mbyuka nyine nkora imirimo ndazinduka nuzi ibyombo nk'ibisanzwe ndanakubura ariko naraye mpakinze batabizi ago ko wa mutipe sinzi ubona ahantu akiba ahora ngiye nambwira ati nari ibingiye agatike nzakaguha ibyo zo ndamwanjye rero ba redi ndaye mpakinze ndagenda birasoza nkora imirimo nk'ibisanzwe bazi ngo nazindutse bisanzwe ndi mu mirimo urumva ntabwo wakumva umuntu atari mu mirimo ngo wumve yuko nyine wanawe wabyuka ukareba icyo ari cyo akunda akoze imirimo nk'ibisanzwe yumva ndibona ategura ibintu byo guteka apu baje gufatira izi mbabura imaze kwaka mbona kuko bari bize bari mu gahugi mpita meke baga ndasohoka ndigendera ntega moto nk'umujura mpita ngenda ngera muri gare mpita mfata imodoka ngo nyine sinzi sitori zabo uko byagenda nirwo barabyutse basanga imbabura sinzi uko babitekereje yego ndataha ngera muri gare Nyagatare mfata moto ngerayo mpageze nsanga ko umugore arahari reba wowe n'amakuru bahaye mama baranamubeshye ntabwo umwana ari agahinja umwana mva afite imyaka itatu urumva papa we yaranamufite mbere y'uko tuhava ahubwo yahise amuzana mpitamuhamagara nyine wamurumva muha sitori zose uko zimeze ndabimuganiriza byose uko nabibonye ariko nkabona ashaka umugore aranamunesha nkabona nari nyine nkabona nanamunesha nta n'ibirenze papa yarabaye inkare yo kuko bayanze aricira nikubita papa ndamureba ndaje ndakwigira isomo mama mpita mbwira rero ako gahungu kari harangwa uwo muhungu yari yarangoreweho nyine yari yigize rutwitsi ndavuga naribi ngo nyine uri rede gukavaringa ibyanjye byose mbwira noneho uko bimeze ndambwira rero noneho nshaka n'andi mafaranga yo kugira ngo batege baze ntambwira ati rega nariwe mba ndeba uzaba umugore wanjye wazaza niye ni naribi nyine arayaboherereza ubwo urumva ikintu muri make cyari kitugaruye ko ari ukugira ngo dushake nyine si ubu nabyita liberation dushake nyine ubwigenge bwo kugira ngo mama ye kuguma abungera afite urugo ari umuntu wubatse wakoreye urugo rwe abandi bakarujyamo mama araze ko ndamubwira we ntuwituza direct wowe uraza ushaka hari ucumutse mu baturanyi abana bohereze baza ariko ubwo nyihagera uwo mugore ngo yari afite gahunda yo kuzana abana nyine abana nawe yabyaye hanze babiri ubwo mu minsi nk'itatu mpageze yahise abazana tubaye abana bane ndambwira abamanuzi n'ikindi nawe bahita ubohereza ubazane abo bana abandi nabo baba baraza tuba tubaye bangahe haje abandi babiri ubwo twahise tuba batandatu papa ati nari mwese ko muri abana wanjye urumva bimwe yakoraga byari biki nyine ntari biyakaze bigenda turahabaye ariko hari ukuntu abana mwabona babapakira mukora iki
imuyobora agahinda twababaye ntimwanyweye amazi ntimwari ubugari bw'amazi mu gikoma cy'ubugari mumenye ubwenge yabimbwira gutyo koko nkibuka life twabaye mu kirehe mwumva ntibaho mita ntangira gushyira kuri condition y'umuzeyi ndambwira tumva ariko amubwira iki kigore cyawe ntabwo tukizeye inkone ebyiri gakora ke azayitekera natwe twitekere ariko tukabona nyine umugore nawe ntago ari shyashya urumva nawe bamujyaga mu matwi ati wari uzi kuje mu rugo rutarimo abana ati bari abantu zibarajanywe n'iki uzi nyina waba ari he urumva se bishimiye ko barangwa nyina y'amabungera umugore nyine nawe ukabona ko nawe ufite amakenga afite amakenga arajya kugenda ashaka icyumba cya mama akagikinga nyina akagenda gikinze nk'icyumba cye ni nako tubona ko amazi atari yayandi tugateka tugateka ibiryo nyine turiye tugahita tumara bitari bunasigare bisori itwara naramubabare cyangwa se n'abazambabarire we yateka tukabimenamo ibitaka mugashyiramo ibitaka yego nyine urumva akantu umukecuru agushyiramo ati murabona mbayeho nyine urumva yaduhaga briefings tukabimenamo ibitaka umugore yaza akitonga tukamugira umusazi ariko shaka ibyo wanyu biba byahagurutse bimenyemo ibitaka none uko nitwe tumenyemo ibitaka ntunatangira nawe kwiga sisiteme yo kujya ateka mpaka akabivaho bihiye nawe agahaguruka ariko bihiye bihiye turajyana mu nzu twana twiwe umunsi umwe nyine nkabona umugore atangiye nyine none se papa yaryaga ku byabandi ku byanyu cyangwa ku by'umugore asugurumva iby'abana yabirya ibi byana bindaga wabona nyine yarabihaye iki se ntabwo nyine ntabwo yari bubiryaga kuko se yaryaga ku bya sheri umunsi umwe nyine ariko urumva nsamarayizinze kubera ko nyine byagiye bitagenda neza bitagenda neza umunsi umwe ibintu birahinduka birahinduka biba nabi ntangira umugore sinzi ikintu ego umwana wacu muto yarwanye nuwe bararwana nyine baranigana nari ndi ku irembo urumva ndi mu tundi tuntu umwana baramumagaye te cya kigore papa yazanye umwana wacyo arankubisa ndaje nsanga koko wa mwana w'umudamu ni wari uri hehe mu makosa nyine ni wari uri mu makosa ngiye kumukubita abakinze urugi nyine yawe yinjiye mu nzu ararukinze na kamere nanjye nyinshi n'umwana ko murakinga urugi mu nzu aho rwaturutse umugore aba araryumvisha umugore aryumvisha urumva yariyumvisha akajambo ko kumucyurira ahita aza nyine ubwo arankubita nkubitse nanjye mpita mvuga ati ariko burya nanjye ntabwo naguhereza tuba turafatanye nyine turarwanya kandi aho narishyizemo ko adashobora kundusha imbaraga nabonaga nyine murusha imbaraga twarafatanye turarwana papa arahurura inda hava ku kazi araza ndamwana rero uzi n'ikindi nari narabibitsemo mutabizi ntabwo uyu mugore mushaka ahangaha nyine ngira ngo ndwanire mama nyine agaruke mu rugo abantu batuye mu mudugudu iwacu narayanditse hari hakiri icyo gihe abayobozi hope arabizi yari mu gitifu w'akagari turarwana mudugudu arahurura ibikina paparaza ibi by'ubusa ndabwa ntabwo mushaka hafi aho ngaho urumva byakomeje muri iyo minsi tubaho nk'abahanganye fayinale ya nyuma cunga sinzi aho yari agiye ninjira mu cyumba imyenda ye ndayisohora nyinaga hanze ndangaga ngo ushakamo hano mu rugo ndangati biri seriye siriyasi ntabwo ngushaka hano mu rugo ahamagara umugabo ati umwana wawe yansohoye ibintu yabijugunye biki n'ibiki ubwo abimubwiye papa wo kugira ngo abuze abanze yumve side yanjye yisimba side y'umugore abarambitse arakubise arankubita nkubise ndangi umujinya uranyica ndeba ukuntu nyine arengeye umugore yakabaye anyumva ndangashaka inzu nawe ngiye kuyitwika papa baritaye mu gutwi noneho nyine mbona yese ashaka ko duhangana noneho byanyabyo ku karubanda afana mbona yongeye agariyo yangiso nyine yo gufata umuhoro ngo anyice ngo wagira ngo nasimbuye mama yanyikiza nari namaze kuba nk'akihebe nyine yumva nihebye pe arafata nawe ndawufata ndamubwira ntabwo biri bubeho
nago umugore tumushaka mu rugo nyine turasirira bigera igiho rwabyarenza urwego nyine rw'akagari n'umudugudu ho ba nyine bihanaguye babikuyeho nyine bagira igihe baraza papa abonye ko nakundi byagenda aso nyine umugore aramujyana ajya kumukodeshereza nk'uko wavanga ugakodesha nyine urenze inzu umwenyu tuguma mu nzu ariko twaguma mu nzu ashyiraho itegeko rivuga ngo nyibatayemo ariko nyoko ntazayizamo mama ariko ndamubwira ati ngo iyi nzu ngo nay'ubugambo ntabwo ari buze akaza gucunga yasanga abamahari bakongera bakaguruka bakarwana avuga ati rero uyu mugore kamwigira umutwe ndamucunga none papa yagiye mu kazi musanga mu ikoda hari njya kumukubitirayo ngasohoka ave mu mudugudu ariko nawe uri umunyamahane nyine nese n'ubundi ko papa yazaga akamukubita ndagenda mukubitirayo ndamusohora papa je nabwo icyo gihe arimuka nyine ajya mu mujyi noneho neza gukodesha mu mujyi neza turahaba tuhamaze nk'amezi atandatu kumbe cyagiye twe tukigenda baragiye bafata credit wa mugore na papa yego bafata credit ya miliyoni enye papa ajya kwerekana umugore mushya iwabo n'umugore ajya kwerekana umugabo mushya mushuti wanjye amafaranga bayarya gutyo mpaka antira amafaranga arinda ashira amafaranga arinda ashira n'igiceri na kimwe bishyuye hacamo imyaka nk'iyo ngiyo nyine twamaze iyo ngiyo muri ubwo buzima bubi turanyine twicaye nk'ibisanzwe turi mu rugo tugiye tubona banki ije mu rugo ati murimo miliyoni icyenda kandi twarabinginze urumva bari barabinginze ngo bishyire baranze twe tutabizi twarabinginze ntako tudagize amusori y'ibyo mubona bigiye gukurikiraho mu gitondo cy'uko natubona hari abatipe bahaye ibiraka nk'umunani bafite bya bipapuro ejo cyamunara nyine cyamunara bayikwiragiza ahantu hose koko mbona ibintu birebire ariko bimwe bikabije icyo gihe urumva nari maze no gukuramo ariko hagati aho ngaho ntago nabaga mu cyaro urumva namaze kubona mama umugore mwimuye mu mudugudu na mama agiye mu nzu numva ko amahoro atashye ngaruka inaha Kigali uhita uzi Kigali ariko nzi Kigali ariko ntaje kugira gute ntaje kwiga nje nyine kuriya nakubwiraga kuri voice note wari uje kugira ute akazi ko mu rugo noneho wari ubonye akazi ko mu rugo ni yego ariko noneho mu banyakenya hano Mount Kenya Kicukiro ndaza ndahabaho noneho bamemba 20 muri icyo gihe rero nibwo mama yamamagaye arambwira ati nanone yongeye ahungarura yamarira yiba ati tabara birabaye nayanze warwaniye ibihe n'ibihe bayiteje cyamunara bari bayishyize ku cyumweru baje kubimubwira ariko wa gatanu mpitamanuka ndataha ubwo nise naka amafaranga mu kazi aho ngaho ndataha maze gutaha ndagenda njyayo sinzi uwo mubyeyi isamo amafaranga wanakoreraga 50 ndagenda mpita njya gutamamira cyamunara sinzi ibyo ngibyo niba ubizi hari 10,000 batanga by'igarama kuri banki byo gutamamira cyamunara negera umuntu w'itsinda njye mpita numva ntago amafaranga koko nubwo yafashwe ntago mu rugo hakabaye hatezwa papa we yatwaye umugore asinya mu mazina ya mama kandi mama atarahari adahari asinya yitwa nyine ko ari Uwimana Athanasiere we mama babaha amafaranga ni amafaranga barimo bahereza abagore nti nubwo biracyakora ahandi ndi kubyumva yego we asinya mu mazina ya mama asinya nyine avuga ko ari mu mazina yiwe bohereza ayo mafaranga noneho papa aba ari we umwishingizi bashingika iki cya cyangombwa numva ni ibintu nyine bitoroshye ntabwo nyine uwo mugabo namuvuga kuko kabayeho akantu katari keza uwo nagiye kureba nyine ku rukiko nawe uri umuntu mukuru yarambwiye ati kugufasha gutya na gutya kugira ngo ngufashe aramfasha bijyamo nyine abijyamo nawe urabyumva mubwira uko bimeze njya kuri polisi icyo gihe ntabwo naryamye
cyamunara neza nyine ubona ko papa ari yaguze n'abantu mu mudugudu benshi bati muhateze nawo kodeshe nkuko nanjye ndi gukodesha nyine ubona ko ajya ngo se umuntu yabaye nk'inyamaswa birarangira nahageze nka saa munani cyamunara imaze isaha itangiye ahantu hakaba yagurishwa hafi miliyoni icyenda cyangwa icumi bari kwatanga imwe magana inani nzanye ya cyamunara none urupapuro ruhagarika cyamunara gukora nduherezo Zainabu wari uhagarariye iyo cyamunara uri muyikoresha biba birahagaze ko azitaba urukiko ubwo none mpita nangiye process yo kugira gute yo kuburana yo kubihagarikisha yo kubihagarikisha no kuburana ko basinyimwe bareba ego ari inyandiko mpimbano ahubwo ndimo ndegitsinda nyirubutaka baramuzi ahabaye imyaka n'imyaka be bafashe indaya babizi neza ko ari indaya babari bujya gusinya muri ibyo bijyamo ibyo birarangira byo nta n'ikibazo byateje cyane ahubwo ngarutse Kigali ndagaruka shababa abahungu n'abana babi mana kandi se dupfuye icyaka kanya okay ko nanjye ndi umuhungu byagenze bitugarutse Kigali ngaruka Kigali abo babyeyi kontara yabo itirangira mu Rwanda b'abanyakenya yego barambwiye ati Mary tubanye umwaka twagufasha iki ko wadukurije umwana ashaka kuza ndabwiye rero su ntago nari nakaba open numve ko hari ikintu nanjye numva nakora ndabwiye ati mutsigira abandi bantu bani b'abanyakenya nikorera akazi nyine barambwiye ati oya tukonaga ariko kugushimira aho umwana wadukoreye ndabwiye ati rero tugiye kukwigisha usiga tukurihiriye umwuga se ari ukudoda ari no ibintu by'imisatsi ukunda iki nkabona imisatsi ni fresheri ntarebe nanjye nikunda ibintu by'imisatsi okay turabona hariya n'ubundi desami biraturanye na sepaje iri inyuma yaho gatoye baragenda banyishyura y'umwaka imana bazabaye n'umugisha kabisa banyishyura y'umwaka banshakira geto basiga bamaye matera bamaye n'ibyo kurya nyine bizamaze igihe ndatangira ndiga nk'isanzwe njya kwiga nkaza nkateka ngira soje mwaka usoje ndabahamagara byarangiye banyishyurira stage hano Kicukiro centre njyamo ndakora nkora muri salo bitaga Majestic iracyanahari ndakora ariko njyaho noneho natangiye mfura abagabo mu mutwe nda nkabakorera bimera imana ibimeramo n'umugisha ngira abakira benshi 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 babagabo ari asantire barabizi benshi benshi babagabo hakaza muhungu uramukunda se oya uwo nakubwiye uzi nyine nari butangaza umuhungu ntago muzi ntago mbyibuka nari ku voice note nayumvise yose urumva yes hazaga umuhungu papa we avukana na barore yego akageza kwiyogoshesha nyine nk'ibisanzwe hari ukuntu umuntu aza abasore yabona nyine umukobwa muri salo akiyogoshesha twogosheraga bibiri kaza nk'amafuramu kishyura birindwi kuri kesi ngakuga fanta nakuriya mwana ah mutwa icyumweru cya mbere umuntu arabikoze cya kabiri mbona kizagacumi atani isawa ntaribyo ndayigoko tangiye no kunambwira dusohoke ko nkumva ni uburara ngira igihe nyine ndabyemera numva ni sawa ntaribi tunamarana igihe hari abasantire aba bose baramuzi tunamarana igihe ngira igihe noneho ndatwita agutera inda anera inda yego anera inda none njye simbimenye abantu kwa kundi kwiseta bamukora muri benshi abagore bananga kubimenya kutwite yego bakajya bansereza ariko mva karekareka canga n'abatu kanga ati reka mujye mumenya ibyanyu bw'ibyingo byanyu byabacanze mu muri ibyanyu bitabareba mine ubundi hari ikintu kiba buriya nuko utaraganira n'abakobwa umukobwa wese ukimenya bwa mbere katwite nshuti wanjye agwa muri koma navuze atako se hari senyi sa ubundi teste iriya yo kwipima kutwite nayiguze ubundi nkareba ndagenda ndayigura urumva hari ukuntu amasaro abaturanye n'amafarumasi n'ibikiri bike ndayigura njya kuri toilette kubikorera
nyaro kuno pimo kabona hajemo agakoneka nyine ndazanda vuga wow pumbe kumba kandi kare kuzamuka kakega barabarezi banambeshyaga hari kuno uri gushimira imana uvuga ati mana ushimwe uruno rwanda rucitse ewe magurutse gutya usanga kabona kandi kakabiri kasha ngo igihumure kandi ngo tuwarete yari ikinze sinavuga sinabuja sinakoma urumva tuwarete ni nyabagendwa abantu baza gukomanga simvuge bafata umwanzuro wo kuza kuyica numvise batangiye kuzana inyundo noneho ndavuga ndarukingura ndavuga ati ni njyewe ndimo mutangikiramo ndataha ndamuhamagara ndamubwira ngo no mu rugo ndagushaka araza ndamganda twite tukora iki ngo iki twisute nakubwiye ngo iki nonese nyine nese ko byabaye urajya bigende bite ngo twa tugamba aho tugabanyije uretseho gato arataha arahamagara mu gitondo ati nsanga San Francisco kumba agiye kumpimisha kuko hari yarazi wabona hari yarazi ngo ni prank basanga nibyo ntiyabyizera tujya hano kwa nyirinkwayo asanga nibyo nanone ya konfirmingi araminduka ubundi yikubaga mu rugo buri munsi akagura atangira kukagabanya akagura arakagabanya burundu burundu none haheze fayinali byakabereye ahita akuraho fone ariko nkamwumva aho yatwitse aho yakoze ibiki umwana nyine umwana iwabo bafite amafaranga ngera igihe noneho mu kazi nyine birarabura hari ukuntu nyine abadamu batangiye batwise batangira guhurwa ibiki ntangira kumva saro nayanze bose arande barambaza semere katuvugane ikintu kimwe ubundi warebye ukuntu ikemura ibyo ngibyo warebye yarigaye nyuma nyine nyuma ngiye kumwereka umwana yarigaye iwe yarakubwiye ati wayikuyemo wayikuyemo hano kufite abakiriya nkaguha amafaranga nkazagura kritoma nyuma nyine araba ameze nk'amahero kritoma ndamubwira kereka mbitekerezeho nzagusubiza ndabyibuka nagiye iwabo w'uwo muhungu kuko uwo yari yaranze kunyitaba ya ndakoresha indi nimero yakumva ari ngiye agahita kupa yirukanka kandi nta nzi ubuzima mu rugo nabasizemo n'ibyo twancanye byose nangire avuga ati koko ni umwana w'umugore nta burere nyina yabahaye nta kindi yamwita usibye inda nanga gutaha ndangije ngiye iwawo niyumvise ikintu mu byeyi yansubije ntabwo kibaho arambwira ati rero mwahuriye si imazi sinananahari genda ubyare numara kubyara uzanyereke ndebe ko umwana ari uwacu kuko ubu sinabyizera nanjye yananiye hano hirirwa hacicikana iki abakobwa utanumva ko naho ngaho nyine nkuyeho birangiye mpita mvuga rero ngiye kwemera bosi ko nabyemeye amafaranga yamye ndangiza ngewe ndahita icyo gihe byari mu kwa kabiri 2022 indi imaze gukura koko bosi ndabimwemerera arampereza 300 ambwira ko nazayankata nyine ndakoze akantu k'ububandi bitamucika nyine ndayacika kugira ngo nyine udakuramo umwana ahubwo ugenda gukuramo numvaga mfite ubwoba njya kuba ahantu bita cyane nko kwihisha mageragere nyine hariya nta muntu ari buhansange ariko ubwo naharangiwe ari umuvandimwe wa papa uhaba yambwiye ati rero ngwino hano ubuzima bwawe ni make inzu ni nk'ubuntu uhabe ndagiye ndahaba noneho indi irakura ndaraburiza koko cyane ndaraburiza ariko ni ukuri iyo uri mu kigeragezo ntabwo uhabura umuntu ubaho wenyine uhangayitse kubera wowe basanga ubwana bw'ubuhungu nabwo bukora muri salo basomane n'abandi barahunda bakajya ngo ati rero twabonye meri wacu tugiye kujya tuza duteke tujye tumwe twigendere mba muri ubwo buzima korona ihita itezamo 2023 kwa gatatu yego korona ihita itezamo akazi abantu bose karahagarara abantu batwite turaraburiza inzara irankubita ntwite
wa mutipe atagikwitaba yego ko baranze numva nafashe umwanzuro wo guhunga ndi kwanga ko abantu bose tuziranye muri santere bakomeza kubona ndi mu ngenda nsanabi ndaburiza ndagenda bawuzima bubi namuhamagara kandi uko igitutsi kibi ntatenyuka kuvuga cyo kumubyeyi urambaza iki ngiye mbikora nk'ukwezi ingerageze neza mbona koko ariko ari umwanzuro yafashe ndabyakira baho muri ubwo buzima bumeze bityo buzima bubi ndasamarize inzi bubi bubi bukabije nabwiriwe naburaye nabwiriwe naburaye nimwe nemwe batanga biriya biryo nkagenda bangiri mu yakavuga ati mu muhembera agende nka bitana se hose bwo ko mbitahanye ndabitekeje iki nabyo bikaba ibibazo ngira igihe cyo kujya kubyara igihe cyo kujya kubyara inda noneho niba sinzi inda irenze igihe inda abandi bakabyariye amezi icyenda kiduka inda yarageze mu mezi cumi na kumi itaki nyine hari ukuntu umwana aba akina mu nda irituriza yiturije kuko nabwo si ubundi ngize imana yacecetse n'indi ndajyana iki nkumva araribi nk'abantuje nkavuga tugo nyine azajya kuvuga narabonye uko mbigenze abantu umunsi umwe negera umunyabuzima ndabimuganiriza mubwira uko ntarengeje igihe kandi ntakira itavuga kandi nkumva nyine nkunda umwana arakina ntarebe ambwira ati rero ubwo inda yarengeje igihe jya kwa muganga bo barahita nyine bapanga gahunda yo kukubaga ubyare nkumva ariko nyine biroroshye ni nko kunduhura umutwaro uri mu nda kuko nari naniwe cyane kandi noneho nanabwirwa nkaburara mwirwa nkaburara ubuzima ari bubi pe icyo gihe niho nanone ubuzima bwongeye gutuma nibuka ubuzima bwose naciyemo mva amageragere n'amaguru njya kumuha imana n'amaguru ntwite ubwo ni nyuma ya korona irimo mu kwa gatandatu sibyibuka ko aribwo yari n'akazi mu kwa gatandatu ndagenda ngezeyo rero ariko urumva nageze Nyamirambo none ahindira buja urumva nari nananiwe nananiwe byatari nagera mu nzira nkicara nkarira nkavuga abana n'ibingibi unyituye namuhamagara nkumva ahubwo korona yatumye abona gahunda yo kunywa amayoga neza akantuka bimwe bya nyabyo nkoresha n'izindi mu cyangwa se yanakumva ari ngiye agahita akupa ndagenda ngera kwa muganga ngize kwa muganga mbwira uko bimeze ndumva bahita bafata process zo kumbaga ndabyara arahagera noneho mpamese mpamagara umukecuru ndamubwira ndabyaye ya mana nziza yo kabyara ngiye kubyara nza ari ishusho ya wa mukecuru wa mukecuru koko ko mama wa mutipe yego copy paste neza umuhungu araje kumbe nayo ngo ibyo yivugishaga ngo yarazi ngo naramutuburiye araza ufite ibintu by'ibidiredi abaganga banamusuzuguye nyine areba umwana aramutera n'ibiki n'ibiki birarangira nyina we nawe urumva hari hemerewe umuntu umwe kandi nabwo wahawe uburenganzira na leta afata amafoto ajya kwereka nyina baransezera ndataha nsubira ahandi muri ya geto y'imageragere njyayo nyine babu urebe nyine umuntu wabazwe nageze mu rugo n'ubundi nta n'icyo kurya gihari kandi bitakuyeho ko iwabo umwana babimenye kandi banakonfaminze ko umwana ari uwabo ndabura umunsi wa mbere kandi umwana ari kunyonga nkanywa amazi ngira igihe noneho isereri iranyica mpetse umwana ngiye ku muhanda turagwa ndamuryamira nyine naramugwiriye akaboko akagura imini gahita akavunika afite icyumweru kimwe kimva karavunika ku buryo katabashaga no guhina cyangwa ngo karambure mpita nsubira kwa mujyana kwa muganga ahita bampa transferi ye none ya muhima nsubira nkora retro none n'amaguru gukora kine bamukorera kine nyine bamwambika n'igikweto birashira ngira igihe mbona noneho ngiye gupfira muri Kigali pe burundu imodoka barazikomora mpita noneho mfunga umwuka ndatangiye iwacu kizeyo mama nkomera amashyi
yaravuga ati nibura nta nibura osare gukoma mashyi hari amahoro aturagarutse urwane uragarutse uramuzanye nicyo ari baragiye guhiga ikigali are ahungira nsubira bwa buzima bwo guhinga bro ubwo ndakugira ngo twihutishe kubera yuko n'igihe cyagiye so mama aranzengereza biba nabi nyine nawe ntabwo urumva nk'umwana watahanye umwana undi mwana mu rugo biba nabi ndongera noneho ubuzima bwawe noneho mfata umwanzuro k'umwana mutwaye iwabo kumuta kumujyana ku musore yego nge iwabo baranyakira ndahaba batangira kunywa noneho ubugome ububi umutipe akazaga agahita kugira ngo nkunde mve mu rugo rwo nzahave agakinga urugi akazana abakobwa agakora sex muri salo ndyamye mu cyumba n'uruhinja ruri kurira nkabura nuko nsoka ngo njye kuruhoza ibyo ni ibintu byabaye gutya mu maso yanjye na nyina hari nta kintu yakora nta nicyo yarenzaho nyina w'umusore yego nta n'ikintu yarenzaho noneho atangira kujya nkubita yazi uko aje wagira ngo byari kire akankubita yasanga ametse umwana akankubita umwana akenda nko kugwa hasi najya mu nzira ngiye nko guhankahura na za ndaya ziwazana mu rugo kurongorera mu rugo bakankubita bimbana bibi ndarega hehe hano za Kicukiro ngize igihe mwajya nkasanga n'ubundi bananzeyo umwana aragenda mbana nabi kandi nitwa ngo naha abahantu hazima akaza noneho mukunkubita nanubwo navuga ngo agapime mu mugongo cyangwa apime amaguru yapimaga uburyo ki ari bukubita handi n'abazwe akaba ariho akubita nk'umugihe cyangwa agakubise nk'ingumi nkaba ndongera wenda nyine ndavuye nsubiye kwa muganga ngira igihe mbona neza ngiye kuzapfira ndahava ndongera nsubira mu cyari iwacu mama yari yaranyimbije byararangiye noneho fata ya ntambaro yo kujya ku bana mpita mvuga n'ahandi hantu ngomba kujya nkajya gusaba imbabazi papa njya gusaba imbabazi papa baba ababyeyi bari ababyeyi arambwira ati ni nyoko buriya wakoshyaga ntari mbwira umwana wanjye turabana noneho njya kubana na mukadata nakubise icyo gihe ntiyambereye umwana mubi nyine yagiye aranyumva yewe mbona nandiriye umwana nyine kuruta uko ntabitekerezaga ntangira nkora gake ndazamuka ngenda nzamuka umwana arakura ndongera noneho ndahava ngaruka i Kigali ubwo ni umwaka washize uwo mwaka washize rero nibwo nagarutse i Kigali ndaza maze kuza ntangira nyine nkorera abantu bisanzwe ndakora bigenda byanga urumva nge narataye amateka ntazi n'ahantu ibintu urumva ejo uko isanzwe ibintu ntabwo ari ko bisanga nk'umusaka yuko irakamera akoresha ushobora gusanga hari iyindi ifite paseri nini cyangwa hari ibintu by'inzara byaransize na n'ahantu nabikurikirira ariko ndavuga ati reka mfatiraho mbisanze ndakora ntaribi tasero najya kugura intambara yo kujya agenda nyine agacungana postinze ifoto y'umwana kandi umwana wanjye akavuga ngo umwana wanjye nk'uko mwaba mwasohotse nka gutya mu maniga mwatangiye kuvuga iby'abana mwatangiye ibyo kuvuga abana ukuntu ba mama wabo nyine mwohereje udufaranga akikina agaterekana ifoto yanjye n'iy'umwana ngo twe tuba twakoze bro ngo uramurora umwana wanjye se nabimenya nk'uko nkumva ndababaye nakibuka inkoni nakubita iwabo inshuro zose nagiye kwa muganga kubera we yashaka kugira ngo anyice gukubita mu cyico neza kugira ngo akubiteho bambazi umva agahinda karambabaje cyane ariko nyina ntiyaguma kumbera umwana w'akambwira ati rero nanjye yarananiye nyina ntabwo yambereye umwana mubi nta kintu namushinze cyangwa se n'uwo mukadata nyuma twasabanye imbabazi tubana neza nta kibazo yewe n'ubungubu ni umubyeyi mwiza nta kintu namushinze na mama nawe mumerega biri ibintu byose murabikoreshwa n'ubukene none se mama ubungubu kano kanya umwana ari hehe oke nibyo nangiye kujyaho nkakubwira noneho birangije oke ubwo ndaza nyine ariko urumva umupeto wanjye twarabanaga
murera nyine uko nshoboye icyo gihe nyine ugaruka kigaruka atanye ibintu by'inzara yego ariko nago yarabayeho nabi igihe cyo kujya gutangira kiratangira umwana ndavuga nago namwigisha ikigali ariko narabanje ningingi yo habo ndabahamagana se basi niba muri ubuzima bwose ku mwambabaje bihagije mukagerageza muranga mutima njye mwakigishije umwana wanyu mungarantsembera ni wabarantsembera bati na amafaranga twifitiye bitamenye ko gahunda umwana ari kujya kwiga mu cyaro nirumva amashuri kigara ahenze kandi numvaga nshaka ku mwana wanjye nyine nawe atazakura nko mu buzima nakuremo nguko banaragarukiye mu mashuri nkari iwacu nyine ho ikigo kinagikaze iwacu bari make yego nago babihenze ndangije nyine mutwara yo yigataha kwa mucecuru numva mama twageze igihe turirunga tunabana neza bitewe nuko byari buryo guko nyine umubyeyi wese niko yagaragara umwana muzaniye umwana nyine ego ari no mu bibazo umwana nyine umwana wanjye niho ari niho yiga ego ubu abakwa mama ego niho yiga ataha ariko vacances yisoje araza kandeba ego so ntago ubu ngubu nuvuga ngo ntago umusore na rimwe ntanshingano na zimwe ngeza afata nk'umusore ntanubwo yigiza namwiyandika umwana nyanditseho ngewe ngenye ubundi byageze urumva umwana yimo yiga nge maze amezi abiri papa apfuye papa yararwaye ejo bundi mu kwezi kwa karindwi arapfa niho rero papa yageze igihe arambwira ubwo umwana yanze kumwiyandikaho mume mwiyandikeho n'ubundi n'umwana w'umwana wanjye ubwo yanditse kuri papa mbere y'uko apfa uyu yamuvuyeho kuko urumva niba yaramufite nk'umukuru muryango ariko so urumva rero yamaze gupfa bitabyumvikana yuko nyine umwana agomba kuguma akanyandika kuko urumva abari basigaye na nyine nabo agomba kuguma kuri mama so right now rero umwana nyine anyanditseho nkanjye nyine ninjye byose ni wowe byose ariko nibura urumva ko Imana yagiye nyuma yaho ubu ngubu ufite ukora inzara si byo wenda ubu hari ukuntu biri kugenda bigenda biza urumva icyo mvuga icyo navuga nabwira wenda n'abandi bana nkanjye kwitinyuka ni ukuvuga ngo bari abantu bose nakubwiye nakoreye cyangwa se n'ubwo buzima bundi ngiye ngeraho bibaye mu mwaka umwe ngeze i Kigali yego ni umwaka umwe nyine nawe utaruzura neza nubwo nkwerera Shakira yagize kumbaza ati se ko nagiye kumukora mu rugo ndamubaza arambaza se umaze igihe kingana iki ukora inzara ndamubeshye ndamubwira amaze igihe kinini mva ntabwo wagenda wishyira hasi yego ariko nyine ibyo byose bibaye nta gihe kibaye cyadanje ni umwaka wonyine nyine ubaye ni umwaka umwe yego ni umwaka umwe ni iki kintu urumva ibyo byose hari nk'umuntu wabayeho ubuzima nk'ubwo wabayemo cyangwa se bunarenze yewe cyangwa se n'akanya ari kubunyuramo ni iki kintu waherezamo isomo ku buryo like wavuze yuko nk'uwo musore mwabyaranye wigeze ubikora kubera yuko ari ubukene se cyangwa bikoze ko ari wamukunze uwo mwabyaranye okay fine ntagaruko bwari kubera ubukene uko icyo gihe nari nsigaye urumva nkora muri saro mbona amafaranga ahubwo ni ryara ryo kumva ko yanyeretse kwa nkunze nta n'abantu benshi nagahuye nabo numva ko nyine yari true love ya nyayiri seri ariko nyine birangira nyine nasanze nyine ahari nk'umwana w'ikigali nkavukiye ikigali ko hari nko gutwika gusa yishakiraga ni sawa cyane ngira ngo wende ubwo inkuru akenshi mina yivuze buri wese agenda akuramo ibintu bye kubera ko buri wese abagiye atacenga kuri buri side ya buri muntu ariko hano hanze abantu baba barababaye mani bafite ako ni nabandi bakora ubugome mani bo bogume hari abantu b'abagome n'uri nabantu bababaye ku buryo sometimes ari igihe umuntu agenda nyine ukagira ngo reba ukuntu uri mwiza umuntu yabikeka uyanjye reba ukuntu usanze wabikeka kuri umuntu yahinze aho ukeka ko yanyweye igikoma cy'ubugari uyu muri abeshya mani ni Mary yitwa Mary ntabwo umuntu yabikeka wenda n'abadukurikiye baraza kutubwira nyine nuko sometimes tubona nyine ibintu biri aho ngaho ariko tutazi ukuri kw'ibintu ukuntu bimeze ni ikintu wabwira umuntu kano kanya nyine ubukubona gucya kujaje ikintu navuga nageze igihe mu mezi ayo mezi atanu aciyeho amezi atanu aciyeho yamaye isomo rirerire kuko isomo rirerire nizemo nageze igihe babu kurera biravuna mu buzima kurera biravuna nta n'ikintu cyo kigoye nko kurera nageze igihe umwana wenda naga igihe cyose uhora ibintu byose ari byiza hari igihe gicamo ukabona ubuzima bwabaye bubi umwana yakubwira ngo nshaka yabona nk'agakweto k'ahantu akagashegera bikanga ariko noneho hari igihe nyakaga nk'ikintu nka kibura wenda n'ubu nibirarangira urugendo uracyari rurerure rwo kureba kuko afite imyaka itanu ngira depresiyo yo kujya njya mu tubari icyo gihe muri ayo mezi atanu aciyeho
ariko atari uko arishimye nkagenda mukaza amafaranga yabona pe ariko nkabona urumva wenda muri iminsi gishize cyari kibi bitanu icumi makumyabiri ariko kubera depression hahita njya mu kabari ubwo ngaho rimwe nagendanye na babenda undi nabagenda nyine nagiye aho bagiye nyine aho bakoreye aho nyine rendi mesha yabo yabereye cyangwa se n'ahandi nkagenda bidafite n'akamaro nyine urumva ari ubuzima bwo kwiyanga gusa babu najya n'ahantu mani najya nk'ahantu kubera depression yuko wenda nsize mu rugo nta kintu umwana amuhaye hatamura na wa mutipe n'ubundi yakoranyije ibyaranga nka bitanu ndayimaragura imaragura akantu yambona umwe wa kabari we nako wenda ubungubu bwo ndi kugenda nsa neza nta n'ahantu ubungubu twahuriza yambona agahita yimura akabari agahita bakubita imodoka akaba agahita twikomereze hano hajemo umuntu ntashaka ko aza muri show yanjye nta na gahunda yindi narinjemo so rero isomo ngiye mba numva nakuramo ni ahantu imana itakura umuntu nanahitageza nasamara izinze bihagije ariko nyine isi yaranyigishije cyane ahana nabonyemo n'umukobwa ufite imyaka ingahe makumyabiri n'ine bivuze ngo wabyaye ufite imyaka cumi nabyaye mfite imyaka makumyabiri ufite imyaka makumyabiri ni hatari rero uzi ikintu gitangaje wasanga uwo mwana ari uzaba ibyishimo byawe ni umuhungu n'umukobwa wasanga ari uzaba ibyishimo byawe nyine akaguhuza n'amarira yose n'ibyo bintu byose waciyemo ku buryo uzanibagirwa nimba na se n'ibyo yarabikoze cyangwa n'ubuzima bwose bubi waciyemo nyine urarera imana igapanga kabisa kandi nta kintu hari abantu benshi bakunda kuvuga ngo akenshi ngo ubuzima umuntu yabayemo buramukurikirana uko yabayeho uko yakuze ugasanga umuntu aravuze ngo kuba tuvuge barambyaye mu rugo mama akambyara ntabane na papa ngo birashoboka ko nanjye nshobora kuzabyara abana ku ruhande ngo n'abana nabyo bakazabyara abana ku ruhande ngo ku buryo ushobora gusanga ari karande ikintu cya mbere ngewe wenda pasita wanjye yanyigishije gusenga no guca karande birashira no kwizera njye ntabwo numva ko ubuzima nakuremo nkurikije ukuntu bwambabaje bwarambabaje nkagira igihe baburize kugerageza kwiyahura ngewe kabiri nanditse so rero ubwo buzima ntabwo aribwo numva nshaka ko wenda umwana wanjye yazakuriramo cyangwa se ngo nanjye nzagume imbeho uko ababyeyi banjye babayeho urumva ingaruka yo kugira abagore benshi byatumye muzehe apfa ntabwo tuzi ngo muzehe yapfuye yishwe n'iki kuko yarwaye umunsi mu gitondo arapfa ariko iyo ni ingaruka ya life yaciyemo urebye ingaruka zo nyinshi n'abana agahinda yagiye abatera so rero ibyo ntabwo aribyo ngiye numva muri ngewe nshaka mfite icyo namenye right now ngewe ntanabonye umugabo nibyo mvuga ngo ntanabonye umugabo ataru ajambeshye utari seriye mfite umwana narabyaye nakora ahubwo nkarushaho gutera imbere uri seriye azizana yego ni sawa cyane ngira ngo wenda ni ibintu byinshi n'abantu baza kutubwira muri comment wenda nyuma tushobora no kuzongera tukaganira tukabigenda tubivugaho neza ariko nanone ntabwo twakora ibintu birebire cyane ku buryo byarambira abantu ahubwo baraza kutubwira tuzasubire sibyo gusa ni ugusenga cyane nanjye Grace urumuntu nkunda kuhasengera niho nsengera muri ino minsi niho nsengera ubundi ngenda umwangirikana ariko nkunda kuhasengera kandi maze iminsi buri uko ngiye gusengerayo bari kuramya no guhimbaza kugira ngo imana ibindi bisigaye bikore bagatanga na teme kugira ngo umuntu ubwe asenge pe asenge kuko guhera saa cyenda kugeza saa kumi n'ebyiri saa moya bari ugusenga no kuririmba gusa so bivuze ngo ufite gusenga cyane kuko nimba pasita wa mugana avuga ati karande ziracika nyine no gusenga umuntu akaba amaso tu ibindi byose imana izabikora n'undi wese udukurikiye kabisa gusenga ni intwari ikomeye cyane ni fresh reka ngushimire kandi nkubwire ko wihangana umwana uze kumusuhuza wasanga nawe azaba yarakuze n'umunsi umwe tukajya no kumusura oya vakansi aba ari na vakansi tuba naza muri vakansi dushobora kuzahuza sibyo ni fresh mary reka ngushimire imana iguhe umugisha sibyo cyane nawe Don't Choose Live